Ni nyuma yaho kagenza Ismaile yari yaratakambiye ministri w'ubutegetsi bw'igihugu aho bari bitabiriye inteko rusange muri aka kagari ka Biryogo akagaragaza ko ababajwe nuko umuturage witwa Kadigi amaze igihe kingana n'amezi 10 mu nzu adashaka kwishyura ndetse no kuyivamo yaranangiye umutima inzu yishyura 2500 ntabasha kuyishyura ariko abasha kwishyuriza akorera muha nuko ansuzugura nuko antesha agaciro uri umunyarwanda ndabasaba ngo undenganure uyu muntu ye kundenganya kuko yari hano na gitifu wa kagari ya Musati ko agomba kuba ari hano itumuha mikoro atu yitwa Asmani Kadigi bakunda kwita Kadigi ubwire arumva byo bintu ari byo bikwiriyemo ishobora kuba yagiye aha ministri w'ubutegetsi bw'igihugu bwana Musabyimana Jean Claude yabajije umunyamabanga nshingwa bikorwa nimba kino kibazo cyaba kizwi koko umunyamabanga nshingwa bikorwa waka kagari nawe ntiyashidikanya kugaragaza ko kino kibazo kizwi icyo twamufashije twabwiye umuntu ko agomba kuva mu nzu kugeza kuri uyu munota mu gitondo hashatse kuba imirwano agira ku rwego rushaka kurwana dukomeza kwinginga ariko se ubwo urumva wowe ibyo ibyo urwana se nani urwana namwe mwewe urwana namwe rwose ni kwa ministre tumu turatwikimenya kwa ministre atwe rwose mufite umutekano aha ngaha nta kimura aho turazifite twari twanagiye n'umurongo twanumubwiye rwose ko uyu mugoroba agomba kurara vuba kuko twumvikane ejo utubwire ko ibyo bintu byarangiye umuntu ashaka kurwana uwe uyu muyobozi ukabyenda neza ntabwo bishoboka sibyo rwose iha agaciro nawe icyo ntabwo gikeneye meya w'umujyi wa Kigali cyangwa minisita sibyo Ibyo tumye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu tujya kureba nimba iki kibazo cyaba cyahawe umurongo tugeraho inonzi iherereye n'ubusanzwe mu kagari ka Biryogo kagenze Ismaile adutambagiza muri iyi nzu kuko Kadigi yari yamaze kuyivamo ariko agasiga hari ibyo akuye muri iyi nzu birimo amatara yo mu nzu n'amaserire y'inzugi ibi byose yajyanye gusa ntibibuza kagenze Ismaile gushimira ubuyobozi bwa mutabaye Ndishimye cyane ndashimira cyane nyakubahwa ministri warayifashije kubona iyi nzu wahaye umurongo ikibazo n'izindi nzego nubwo zari zaramfashije ariko byari bitaragera ku mwanzuro kugira ngo mbone inzu kuko uyu mugabo nayo musabye inzu igihe kirekire andushya adashaka kumpa inzu no kunyishyura kugeza nubwo yarageze mu mezi icumi kuko ukwezi kwa cumi ni itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi n'abiri yari kwayujuje amezi icumi atishyura inzu ayibamo ambwira nabi antuka ankorera sinzi uko nabisobanura ariko ndacyafite n'ikibazo cy'uko yampaye inzu nareba yagisize hari n'ibyo asahuye mavanyemo nk'aya matara n'ibindi ariko ibyo ntacyo bintwaye nkeneye amafaranga y'inzu n'uburyo yayanyishyura twabajije umunyamabanga nshingwa bikorwa w'akagari ka Biryogo bwana Munyaneza Antoine nimba batagendeye ku gitutu cya ministri w'ubutegetsi bw'igihugu bagakuramo uyu muturage bamuhutaje nawe adusobanura ko uyu muturage atigeze ahutazwa ngo kuko ubwo bari bari mu nteko y'abaturage nawe yari arimo gukuramo utwe twangushye akigendera nkuko ejo byagaragaye mu nteko y'abaturage yayibonanye kwa ministri w'ubutegetsi bw'igihugu hagaragaye ikibazo cy'umuturage wasabaga umucumbitsi we kumuvira mu nzu ndetse anamwishyuza amafaranga ageza ku 150 yari amubereyemo bihwanye n'amezi hafi 10 yari amurimo atamwishyura angira ngo nk'uko byaraye bihawe umurongo ntabwo habahe guhohotera uwo muturage angira ngo nk'uko mwanabibonye igihe twari mu nteko twagaragaje ko iki kibazo twari twaracyakiriye twacyakiriye ku itariki 21 z'ukwezi kwa 9 muri uyu mwaka tubasha kubumvikanisha habakorwa n'amasezerano y'ubwumvikane Kadigi asaba uburyo azajya yishyura amafaranga 150 yari abereyemo mugenzi we icyo gihe ntabwo yabyubahirije ahubwo na nyuma yahise yifatira indege yigira hanze yibera ya noneho yagarutse ejo bundi ku wa mbere nimugoroba hanyuma rero inteko twayirangije burya we yamaze no kwimura ibintu yimutse gusa ngo amafaranga y'ubukode ntiyigeze atangwa ibyo tumye kagenze Ismaile yiyambaza ubuyobozi burimo n'inzego z'umutekano Kadigi agahita atabwa muri yombi bitewe n'uko yanze kwishyura ndetse nanagaragaze uko agomba kwishyura aho kugeza kuri ubu ngo ari mu maboko ya polisi nk'uko byashimangiwe na Munyaneza Antoine umunyamabanga nshingwa bikorwa w'aka kagari
ariko tumusaba kwishyura n'ubundi kwa kundi ari umuntu utumvikana arabyanga tumusaba ko yakora n'amasezerano nibura agaragaza uburyo azishyura mu byiciro biramunanira arabyanga ahubwo akomeza kugaragaza imico itari myiza nibwo rero hifashishijwe police kugira ngo abanze nibura avaneho n'ikintu cyo gusuzugura no gushaka kurwana akubita mugenzi we noneho yishyure ubu ari kuri police ubuyobozi bwabo naho kugira abapangaji nabanyira amazina ama yuko mu gihe umupanga yabuze ubwishyu yakagombye kuzajya ava mu nzu y'umuturage ku neza adateje impagarara nabanyira amazu basabwa ko bakagombye kuzajya babona ko umupanga ubwishyu bubuze bakiyambaza ubuyobozi amezi ataraba menshi ngo bibe byateza induru nk'izabaye kuri Kadigi ndetse na Kagenzi BTN TV mu kagari ka Biryogo mu murenge wa Nyarugenge mu kare ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Pape Adera bimenye imana ni umukecuru mu kigero cy'imyaka 89 atuye mu mudugudu wa Bihome mu kagari ka Rwoga na metro 30 ugeri uvuye ku biro by'umurenge wa Ruhango uyu mukecuru avuga ko ngaherutse gusenyerwa n'ibiza ngo ubuyobozi bw'aka kare ka Rwoga bumwizeza kumwubakira maze ngo baza ku mumuganda bamubumbira amatafari yo kugira ngo bamwubakire inzu maze ngo amatafari ntiyigeze yubakwa imvura yaraje irayanyagira hafi ya yose ingaza kumenagurika uyu mukecuru ngo waje kwiyandayanda maze akongera akabumbisha amatafari ariko icyo yaburaga haburaga isakaro ndetse n'inzugi zo gukinga iyi nzu ariko kuri ubu inzu imvura yatangiye kuyinyagira bitewe n'uko yabuze isakaro imvura iragwa kiriya gipandiri yanze ndimo cyose cyararindimutse ubwo hari habaye inama y'inteko hari ngenda niruka ndababwira nimuze murebe inzu yanjye ukuntu imeze baraza barareba bamaze kureba bukeye baza kuzabereka barareba bati jya gucumbika ndeba gucumbika ndi umukecuru ukubunda kuzabiranyera akaberebere ndimo niko kagira kandi karava na bari banyijeje ibitangaza ifite ndagatanga nahingaga mu kintu ndakagwatiriza akarima ndakagwatiriza neza ndiyubakira banze kuza kunyubakira kandi baje kumbumbira ubu baje kubumba uwakwereka ibintu biri hariya mu nzu birunze y'amaforomo ndubaka banyemerera ko bazampa inzugi bakampa n'amabati yo gusakara none dore byaragiye abaturanyi b'uyu mukecuru baganira na BTN TV bavuga yuko ngo ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango baje kumukorera umuganda maze ngo bakamubumbira amatafari bari kumwe na minisitiri w'urubyiruko nyamara ngo ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango bwaje kwizeza minisitiri w'urubyiruko yuko ngo inzu bagiye kwibakira uyu mukecuru mu gihe gito bazaba bayimuhaye ariko ngo batungwe no kubona ibyo bijeje minisiteri y'urubyiruko bitarigeze bishyirwa mu bikorwa yewe ahubwo na n'ubu ngubu n'ubu twageze hano tuje kureba uko bimeze tuje kureba uko bimeze ariko ubona ko n'ubundi cyanze bikunze ino nziza mugwi no mukecu abayobozi biba bikingo mu igenamigambi kandi igenamigambi ngire ngo urabona aho umwaka ugeze igenamigambi ngire ngo ryabaye ririmo ririnda gusubira Aza mfite umukecuru wanjye inzu ye yagushijwe n'ikiza noneho dutabaza ubuyobozi baraza barahareba baravuga bati inzu koko yamugwaho ndetse najye gucumbika noneho baraza mu kwezi kwa kangahe ndumva minisitiri yaraje ntango kubonana n'urubyiruko baraza barabumba akarere kageze aha murenge wageze aha barabumba nyine amatafari bayandagaza hariya bati tubumbire umukecuru yamuguye hejuru barabumba dutegereza ko bazaza kubaka turaheba noneho umukecuru akarima yari afite turagafata turakagwatiriza twanga ko amatafari nyine apfa ubusa tufatana n'undi muntu tumuguza amafaranga turamubwira tuti we nitumara kubona twuzurije umukecuru bamusakariye bamukingiye iyi nzu ye tuzayisenya tugurisha ibiti n'amategura noneho tukwishyure turabikora gutyo inzu turayizamura ngiyi tugura ibiti tugura imisumari batubwira ngo bazaduha isakaro umukecuru agiye ku murenge bakajya bahora bamurerega bukeye bati twabihaye sede Adera bimenye imana kimwe n'abaturanyi bifuza yuko ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango bwamufasha maze kubakirwa inzu akaba yabona harambi ku musaya yakoze we yabashije kuzamura urabona ko yakoze urutiba rw'inzu isakaro rero niryo ribura urero icyakugakizima nk'ubuyobozi
nkawe kandi ugera hejuru mwatuvuganira no mukituru akabasha kubona isakara kuko nta kundi ameze uyatungwa no kwituriza agatabi gusa nabwo nakanuko kamutunga kuko nyine bifasha umukecuru afite nubu none dore inzu iraguye byose twarahebye ubwo se do twaragiye turasakuza tutese noneho ko twaruhiye ubusa inzika biguye bigende bite ubwo ni mugende murebe ukundi mubikora nange nabuze uko nabigenza umuyobozi w'akarere ka Ruhango wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage mu Kangenza Rufonsi na ku murongo wa telefone aganira na BTN TV avuga ko ngo kimwe nabandi uyu mukecuru ngo mu gihe cyavuba azaba yabonye isakaro ndetse yahawe n'inzugi natangiye kubaka ahubwo yende zitazara zarangira tegereje kurangizwa neza ayo matafari akajyaho hanyuma akazi kagatakasakaro ariko buri mwaka twubakira abantu ndumva uyu mwaka dufite abantu 85 Adera bimenye imana ubwo umunyamakuru BTN TV yamusuraga nabwo yasanze ba mu kazu gato gashaje umukecuru uri mu kigero cy'imyaka 89 yaje kugurisha karima yarafite maze yubaka inzu ariko ngagiye kwa kisakaro ngo baza kumutera utwatsi amaforomo ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango babumbishije amatafari yanyagiwe kwa yasanze ari mu nzu y'uyu mukecuru kuva babumba ya matafari ntibaragaruka kureba nimba ya matafari ataranyagiwe kibaza icyo bayabumbiraga kikaba cyakuyobera iyi ni BTN TV ngendi mahoro Samsoni aha ndindi mu mudugudu wabihome ndi mu kagari ka Rwoga mu murenge wa Ruhango aha ni mu karere ka Ruhango mu ntara y'amajyepfo.